Basuze kandi mbifurize amahoro y'Imana isa n'ihirwe mu buzima aho muri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda bari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba by'umwihariko ari mu mujyi rwagati wa Kigali. Ni Mr Jean nk'uko maze kubimenyera ndi kumwe na Jean Pierre Peter Ntaganzwa. Ariko ari sawa. Njya nongeramo akantu ngo Jean Pierre. Ni Peter. Ntaganzwa n'amahoro. Ndashimana. Uyu munsi usobanuye iki? Ni umunsi ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri, ni umunsi w'intwari. Umunsi w'intwari kandi umuntu yakiriho ntabwo yitwa intwari, intwari yatabarutse. Bitewe n'ibikorwa byiza yakoze. Uwo tubigwarana gukora ibikorwa byiza kugira ngo nidupfa tuzasiga urwibutso mu isi. Nta muntu ushaka kwitwa intwari akiriho. Reka ufite gukora ibikorwa byiza bikazarangira ukoze amahano. Ibyo wakoze gahinduka ubusa. Rero byakabaye byiza aho gukoze neza paka ukazapfa wumva wasiga urwibutso rwiza mu isi. Kuko turi kwibuka intwari zakoze zatanze ubuzima bwazo kugira ngo tube duhagaze mu gihugu gifite amahoro, ndetse haba ibikorwa byubakitse nuko hari ibitambo byatambwe, kandi noneho hari abemeye kurekura ubuzima bwabo kugira ngo tubeho tumere neza. Ibi bivuze iki kuri wowe uyu munsi wa none? Uyu munsi ufata nk'umunsi w'agaciro ku buzima bwanjye ndetse no ku buzima bw'igihugu. Noneho tariki ya mbere y'ukwa kabiri, urumva ni tariki ya mbere y'ukwa kabiri, urumva kuri gewe bamaze igihe nari maze hafi ukwezi n'igice mvutse. Ese wavutse tariki zingahe? Tuzabivuga urajya ntazagutungura. Kwambara neza ubikesha nde? Bikesha Imana. Yego ndumva ari ibyo abandi bamamarije. S'il vous plaît, wambaye neza. Wambaye neza. Ufite abantu benshi bagiye bansaba nimero yawe, nyibahe niyo nkuru nziza nayo ngufite uyu munsi. Byansabye ko ikiganiro cyose dukoranye hasi nzaje ngerekaho nimero yawe. Urumva ahubwo kuba waratinze kuyishyiraho ni ikibazo. Abantu mwabuze nimero yanjye, CEO manager Google niwe wayimanye. Jye nta mutima ubingiraho kwimana nimero pe. Kuko nta muntu wakwaka nimero ataguha. Ndasuza umuntu utwa Masoranje ngo waramusengeye. Wakoze emba. Nta kantu kambayeho arambwe, ntabwo nzi ko anzi duchatinga. Niyo nkuru ya mbere ya Danje. Yambwiye ngo nashatse no kumuga kuri telefone ndakubura. Masoranje. Uja no kubutamuzi. Baziranye n'abantu benshi. Nabo abanzina n'abasigiyewe. Ariko Imana ishimwe wenda ko twagiranye ibihe tugasengana, Imana imuha umugisha. Ngo ujye wowe ngo niba ari igicaniro, niba ari igiki? Igicaniro cyo kwa kabiri. Igicaniro cyo kwa kabiri n'ahantu iyo banagiriwe icyizere bakamwanya wo kuyobora icyo gicaniro, Imana ibana nanjye. Nyagasani abana nawe. Abantu benshi bagiye bakumenya ku buryo butandukanye. Ntabwo nzi ko ufite umufana ungana kuriya. Abafana namugira abakunzi. Mu bantu bona abanya bandika bashimba bakunda ibyo mvuga, harimo n'abakunzi banjye. Umufana gukunda ari ukuri gukorera neza, ariko umukunzi agukunda no mu gihe cy'intege nkeya. Yego. Telefone yanjye nayisize, byanze kunze ndaza kugasoranje muvugane. Ari mu bantu ngo bagukunda cyane. Imana imuha umugisha mwinshi. Kandi burya ni icyo dukennye mu isi ni urukundo. Rero iyo hari urugufitiye aba ari amahirwe nanone Imana iguhaye. Yego rero ni byiza bwa Solange, Imana imuha umugisha kandi umutima mwiza afite wo gukunda abantu, Imana imwagurire mu izina rya Yesu. Amina. Uyu munsi kugira ngo dutaruke tuje ku nkuru uyu munsi, ndagira ngo tuze kumanza twifuriza abantu icyumweru cyiza, tubifize n'umunsi mwiza w'intwari. Nifuriza abantu bose icyumweru cyiza, turi kuwa mbere. Ikindi cya kabiri mvuze nawe turi ku cyumweru tariki ya mbere z'ukwa kabiri. Reka nifuriza umuntu wese dukurikiranye kuzagira ishya n'ihirwe mu kwezi kwa kabiri, kuzakubere kwiza. Uno kwezi ni tariki ya mbere, Imana izagure ubuzima bwawe, izagutunguza ishimwe rikomeye, kandi ubuzima bwawe wowe wari urwaye uzakire, wari urushonje azahazwe, wari ubabaye azishime, kandi wabuze amaboko amuramira, Imana izayamuhe muri kuri kwezi kwa kabiri. Wabuze inshuti, Imana imuremere inshuti muri kuri kwezi kwa kabiri.
Imana ibahe umugisha. Ijambo rimwe kuri His Excellence wazuye u Rwanda akarohereza ubwigenge. Imana ishimwe kubw'Imana yamuremye, Imana ishimwe kubw'Imana yatumye abaho, Imana ishimwe kubo yemeye ko abaho kugira ngo imuhe ubwenge abore igihugu cy'u Rwanda. Mwifurije uburame, mwifurije gukomera, kandi mubwira ko abanyarwanda tumukunda kandi tumuzirikana. Ikindi navuga gikomeye ni uko jye mukunda by'umwihariko, ndamukunda cyane kuko hari ibyo mwigiraho, hari ubutwari afite, hari uburyo, hari indi jambo yavuze akaririra cyane, hamwe yakwewe no gutanga ubuzima bwe, ariko niyivuguruze ku kintu abona cyagira abandi umumaro. Rero Imana ihe umugisha umuyobozi w'igihugu, perezida wacu, Imana ikomeze kumwongerera uburame, kandi n'urubyaro rwe n'umuryango we wose Imana ihe umugisha, kuko hari icyatumye babaho, kandi impamvu yatumye babaho twayigiremo inyungu natwe. Mu ndorerwamo yawe nka Peter, ubundi iyo umurebye activity akora umufata gute? Je mufata nk'intumwa y'Imana, mufata nk'umuntu Imana yaremye cyangwa se ikazana kugira ngo agire ibyo ashyira ku murongo byari byarananiye abandi. Hari uburyo Imana ikurema ifite misiyo, cyangwa yararemye misiyo, uburyo uzakora, uburyo uzakorera Imana, cyangwa se uzakora uburyo bw'ubuyobozi. Ntabwo ari umuyobozi wakwitiranya n'abandi bose, ntabwo ari umuyobozi ufite akajagari mu mutwe, afite uburyo atwara ibintu. Kino gihugu dukurikiye amateka yacyo, twebwe turacyari bato, ariko niyo tuyabwiwe dusanga cyaravuye ikuzimu, cyaravuye mu mwobo. Rero ni umuntu ukora, ugerageza gukora ibintu pana ntabwo avuga gusa, ahubwo ni umuntu ukora ibintu bikavuga, aho kugira ngo wavuge. Ibikorwa bye biravuga kurenza amagambo aba atubwira. Yego, biravuga, kandi turabibona aho biri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu. Ni umwe mu bayobozi bafite icyubahiro. Imana y'amahoro izafashe, Mana yanjye, ukuri mba mbisengera igihe kimwe, kandi ndabyizera ari igihe nzisanga wenda nanjye namusuhuje, kandi Imana izabikora. Iryo ryamukabitekereza mukoze mu biganza bwanjye bwahita nyine mba numva ari ikintu kidasanzwe naba nakiriye. Imana ishimwe. Hahirwa rero, hahirwa byibura umuntu uba muri hafi, hahirwa abana biriko natwe turi abana be. Ibi birashoboka, ibi birashoboka cyane ko uri influencer, uri mu nzira. Njye namukoze mu biganza 2019 mu Kinigi, kumuso kwita izina ngira ngo na 2019 nigeze nabirota, ye na 20 ndabirota, none ngajya mbyukana. Hari n'abantu tujya tubana mu murimo w'Imana ngo tigemura ndota nasuje ubuyobozi bw'igihugu. Rero Imana y'amahoro izafashe byibura. Hari n'igihe twagiranye urugendo mu nzozi pe, nkajya mbona twagiranye urugendo, ariko mu buryo bundi nanone hari icyo bisobanuye. Ariko Imana imuhe uburame, nta kidashoboka mu gihe umuntu agihumeka. Hari igihe icyo kiganiro yakireba agahita agutumiza. Nayiguza, ariko nkagenda burya jye binabaye nabyashaka. Ni ukuri kw'Imana naba numvise nyine sinzi. Ari bigeze kumya ati nubwo nahita mpfa kwa nasuje. Nabivuga sinigeze ngira amahirwe yo kugira umupapa unyereka urugwiro, ariko suje perezida ni ukuri kw'Imana. Ni ibintu byari bidasanzwe. Wabonye umubyeyi wa kabiri? Abambonye umubyeyi wa kabiri, kuko wa mbere sinigeze ngira amahirwe yo kumuramana, simuzi we, simuzi. Ntabwo uzi papa wawe? Papa simuzi kabisa, ntabwo muzi, gusa numva bambwira ngo yari igikara. Bajya babimbwira bakama iyo nkuru, kuko we yapfuye nyine naramureba, abatarambona kandi. Okay. Uti umubyeyi yaragiye, ariko aho nyimusimbura nubwo akabura ntikaboneka n'umubyeyi w'umuntu, umugore wawe araguhagije. Yes, nawe atene yaba bo, nubwo nawe ugikomera atagikira. Nawe ntabwo birashoboka, ariko Imana gake gake igenda ikemura. Ntabwo ibintu byose bikemukira rimwe, ni tape par etape, ibintu byose n'urugendo. Rero nta mpamvu yo kongera kwiheba cyane, kuko dufite Imana igira isimburangingo. Mboneyeho no kumusuhuza aho aherereye hariya muri gihugu cya Amerika, nabo bari kumwe ndetse n'inshuti ze n'abavandimwe. Ubutumwa bwanjye bumugereho, umunsi mwiza w'intwari kuri madamu Peter. Amperuka mu bukwe duhe, sinzi ko yamenye.
yakumenya arakuzi. Ndamusuhuje cyane ku munota wa 10 ndamusuhuje ahari hose nabo bari kumwe Imana ibahereza umugisha kandi komeze kubarinda. Peter katugaruke gutya uyu munsi wa none n'ugushyingura Eric anyakwigendera n'igendere nyine byararangiye. Imana mutuza heza kandi tuzangira tubone mu gitondo cy'umuzuko. Ndabizi amarira araba ari menshi, agahinda karaba ari kenshi, abantu barababaye cyane. Ariko namara n'agahinda deja imiryango yombi yateranye ari umuryango wa Eric n'umuryango wa Mugisha. Yes, urumva namarira menshi cyane mu buryo bukomeye. Urumva mu gihe cyo gushingura umuntu bari kumumanura bamushyira mu mva, niho uhita umenya ko ari ubwa nyuma nyine birarangiye. Nibwo abantu barira cyane, nibwo umuntu yongera kwibuka ko yabyaye, umuntu yongera kuvuga ngo ubona ari n'ababyaye birarangiye, songera kumurebesha iki amaso. Kandi abantu badukurikiranye burya nawe umenyera ubutaka, kandi burya nta gitambo kibaho cy'agahinda. Ibi bivuze iki kuba imiryango ibiri iteraniye ahantu hamwe kandi umwe yariciye undi? Ni ikintu gikomeye cyane. Harasabwa imbaraga z'Imana ndetse n'umutima kimuntu no kwiyunga mu buryo bwo gukomera, kuko nekereza ko kurebana umwana wanjye yaragiye iwawe ahari nyine bisaba imbaraga z'umutima, bisaba kwihangana cyane, bisaba umutima wihanganye, kuko ntabwo biba byoroshye kameme. Urumva ko ari ibintu biba bikomeye cyane. Urumva umuntu amwegiye mu gitaka kandi uzi neza ko wabikoze ari we mwicaranye, ni ubutwari bukomeye, ntabwo ari ibintu wapfa byashobora buri wese. Nyine abantu benshi bagiye babyaniriza mu buryo bugiye butandukanye, harimo kuba umwe yarishe mugenzi we kandi ababyeyi ari imiryango iziranye yabanye no mu nkambi imwe. Uyu munsi wa none imiryango ikaba igiye guhora kugira ngo ihure mu byishimo, bakaba bagiye guhurira mu bibazo nk'ibi ngibi. Sinzi wenda ku rwange ruhande nekereza ko ari ikintu gikomeye umuntu atapfa gutayakira. Ni ikintu gikomeye cyane, uko byagenda kose nta muntu wagusimburira uwawe. Iyo wapfushije nta n'ikintu umuntu yaguha ngo gisimbure umuntu. Umuntu asana ibintu ariko ntabwo ibintu bitanga abantu bibyara umuntu. Rero ni ikintu gikomeye cyane. Urumva bagabaye bahuriye mu bintu byiza, ariko usanze bahuriye mu rupfu, bahuriye mu gahinda kuko bagiye gushingura. Kandi noneho watumye umuntu apfa yicaye ariho imiryango yombi irahuye. Ni igikorwa rero umuntu atapfa gusobanura uko yishakiye, ariko mu buryo bumwe nabivugamo ni igikorwa nanone cy'ubutwari cyo kwihangana uburyo bukomeye cyane. Kandi saba umuryango w'uwakoze iri kosa ugerageze wegere, niba ufite ikibazo gikomeye, kuko niba ufite ikibazo gikomeye cyane ugerageze wegere aba bantu babuze umwana, babegere cyane, babahumurize, kuko burya iyo umuntu yagukomerekeje ntabwo ari igihe kigera, ntabwo igihe kiba kigeze ngo aguhunge, ahubwo n'igihe kiba kigeze ngo akwegere. Akenshi abantu bajya badukora amakosa kugira ngo batwegere bakiruka bakaduhunga, kandi bwakabaye uburyo ubumwe yagakoresha akakwegera kugira ngo ukire agahinda ugize gute ufite ugende woroha mu mutima. Kuko iyo umuntu agukomerekeje akaguhunga bakubwiye ngo bana n'uburibwe bwawe, bana no kubabara kwawe, gesi ntabwo mbyitayeho. Rero reka shimire umuryango w'uyu mwana w'umusore wagonze Eric, gerageze wegere, tureka ngushimira igihe gikorwa wakoze cyo kujya kubafasha gutabara. Gerageze wegereye umuryango, babane mu gahinda, kuko ibintu bibaho, ariko ari igihe imiryango ibanaho akabaho imbabazi, akabaho kubabarirana, kuko nabyo igihugu kidusaba. Ariko ni ibintu byumvikana, ntabwo ababyeyi b'uyu mwana bamutumye kwica Eric. Yes, ntabwo ababyeyi bamutumye kwica Eric, nta nubwo bari bamusabye ngo agendanywe. Ariko nanone ntabwo twakwihakana inshingano, kuko abana bacu bakoze amakosa ntibaba ari abacu. Umunyarwanda yaravuze ngo ibyo ikibazo igira gute irakirigata. Aracyari umwana nubwo yakoze ikosa, aracyari umwana nubwo ari muri gereza. Rero ikintu gikwiriye ahubwo abasigaye nibo basigaranye umukoro wo gukosora amakosa abana bagize gute
bakoze. Peter, iyo ugeze kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima ni iki wumva? Cyambere numva akayaga keza, na ahantu hahora ibirori, nagahinda uhasanga, usanga abantu bishimye bameze neza cyane. Rero aha ni ahantu heza, reka mbwire n'abantu bose bifuza gukora ibirori, ni ahantu hagutse, ni ahantu umuntu yaza agatemberera akaharuhukira. Hari ubusitani bwiza cyane igihe nkunda, hari abantu batanga serivisi neza, uburyo wakirwa gusa. Noneho ikindi kidasanzwe, burya ibintu wakora byose nta sekirite biba ari bibi. Hari sekirite iteye ubwoba, hari umutekano mwiza cyane. Ikintu cyawe urakirambika ukaza ukagitora uko wishakiye, ukagisiga ukagaruka ukagitora. Uribagira telefone ukagaruka ukagira gute ukayifata. Yes, turi kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima, ni hamwe mu hantu habera ubukwe, bafite hotel nziza, bafite jardin nziza, bafite uburyo bwiza, ahantu ho kuruhukira heza, ari naho dukorera ibiganiro byacu bya buri munsi, ijoro n'amanywa, umunsi ku munsi. Peter, uyu munsi wa none yagiye uhari arahari, ubutumwa bwa nyuma ku muryango wa Ngabo Eric na Mugisha. Reka nifurize kwihangana umuryango wa Eric, bihangane cyane kandi bamenye neza ko bazongera kubona umwana wabo mu gitondo cy'umuzuko, nk'uko abizera tubyizera, nk'uko Yesu yasabivuze ko tuzongera kubona abacu mu gitondo cy'umuzuko. Ikindi mbabwire ko amagare aratandukanye, umuntu apfa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ariko twese abahereza bari ugutaha, twe guheranwa n'agahinda, be kumva ko baheranwa n'umubabaro, bagerageze kwihangana. Ntabwo byoroshye, ndabyumva, bihangane, Imana izongera kuduhuza, twongere tubone abacu. Hanyuma ikindi mbwira abana b'abasore, bagerageze babane n'abana, ariko kandi habeho no kwirinda no kwitonda, kuko hari igihe uburirwa rimwe ariko bwa kabiri ugasanga bibaye ibindi. Reka mbwire rero umuryango w'umwana wakoze amakosa, nakindi nabasaba ibegere umuryango. Solange aranyitabye. Solange, uraho neza? Ongera ijwi cyane, ngiye kuguha umuntu witwa Peter. Peter uramuzi? Peter umwe wabonye mu kiganiro. Nyakira agusuhuze. Komera cyane Solange. Nishimiye cyane ku materi cyangwa se komite wateye ku kiganiro cyanjye. Imana igumugisha mwinshi. Imana igumugisha mwinshi. Icyo twari dukennye ni ukubona abantu badukunda. Ntabwo dukeneye abafana cyane muri iyi minsi, dukeneye n'abantu badukunda kandi. Imana igumugisha mwinshi kabisa, kandi nishimiye ko mawe n'umugisha nanjye. Amen. Sura, turi mu kiganiro live, hari ubutumwa watanga kuri Peter, niki wamwifuriza? Amen. Uratungwe kuba uvuganye nawe? Ndishimye cyane. Wumvaga ndi kukubeshya? Umvaga uri kumprankinga. Okay, umunsi mwiza. Yes, Peter, ndashaka ko tukana ku musozo, ariko kandi twinje mu kwezi kwa gatatu. Yego. Oya turi mu tariki ya mbere kwa kabiri, twinje mu kwa kabiri, ni ukwezi tugiye kumurikamo na televiziyo yawe by'umwihariko yitwa Ndinde. Ubundi urinde. Iki kibazo ntabwo nzare. Usabwa urinde. Nanjye siniyizi. Sinya nibona. Ndumva ngiye gukora ibiganiro bijyanye no gutanga ukuri kw'ibyonsi no gusobanukira ko umuntu nuko umuntu ari gahoro kandi turizera neza ko abantu bose tuzaganira. Ubundi wakubaza urinde.
nanjye ndinde Jesse ndinde. urinde Ubundi urinde. manzi mbwira ako kantu urinde Wese urinde aho. ese iryo jambo uri kumva ko riri mu bwenge bukomeye Bukomeye cyane biragutse. urinde Urinde wundi gato umuntu usuye ndi kureba. Ubundi urinde nyine. nawe uba mumaje ngo urinde ntabwo yahita akubwira ngo ndi perezida wa Amerika Biragoye. yagusubiza ngo iki Biragoye cyane biragoye. Aho yakubaza ngo wese urinde. urinde Uri kumaza ngo ndinde urinde. Rero Imana ishimwe twagurira imbago iduhe muduhe ibitekerezo muduhe inama zanyu zirakenewe kugira ngo iyi televiziyo ikomere. Ibintu biba bigoye muri kino gihe ntabwo byoroshye ariko abantu iyo bahari ibintu birakomera. uzabasha kumenya uwo ari we ngewe ndabetinze 50 nzabimuha 50 akambwira ngo ndinde afite kugira ngo ni umuntu kandi umuntu nawe ntabwo biba bisobanutse. Umuntu avamo undi muntu n'undi gutyo. Umuntu ni munini cyane mugari. Umuntu n'uruhererekane rw'igisobanuro cy'umuntu. amagera avuze umuntu Ntabwo ari inyama n'umubiri n'amaraso ni kimwihishemo. Rero ikikwihishemo nicyo kigusobanura uwo uriwe. Ikintu kikurimo ubundi nicyo gisobanura uwo uriwe. Ntabwo ubundi umuntu yapfa kwivuga direct. Urinde nyine ndinde inyuma umuntu arakuzi. inyuma yawe ninde Ariko ubundi urinde. Rero biba bigoye ariko impamvu iyi televiziyo ije muri kuno kwezi kwa kabiri ni ukugira ngo tugende tuganira tumenye ubundi urinde. tuzarangiye tumenya umuntu ninde tuzamumenya. Yakabaye filimi yerekane. Yakabaye filimi yerekane. Yakabaye kuko birakomeye cyane. Yakabaye yandikwamo filimi. Ijambo rirakomeye reka abantu badahita bagira ndinde ni ikintu cyagutse. ni ikintu kigari dushimira abantu kandi tubifurize icyumweru cyiza tubifurize kugubwa neza. ni ikiganiro cya live mbibutse yuko turi kuri Centre Patronale Notre Dame de Fatima hamwe mu hantu habera ubukwe niho dusanzwe dukorera ibiganiro byacu bya buri munsi. Akaba mu myaka 6 ishize dushimire cyane Padiri Feliciani, dushimire cyane Oreste uri mu Buholandi, ni Padiri wasimburanye n'uyu nguyu uhari. Dushimire cyane na timu yose yo muri Centre Patronale Notre Dame de Fatima. Ukeneye sound, ukeneye live streaming ni kuri Iris Rwanda TV. Dukora sound nziza, ubukwe bwiza. Ese Peter, iyi sound twakoze wayinenziye? Na kimwe kabisa. Live streaming na kimwe ibintu biri live bimeze neza. Ikintu hari igihe umuntu aburika nenga inka ngo dore ngice beryayo ariko inaka nanenga kabisa. Alright. Imana ahubwo abantu bakeneye nyine izo serivisi bagerageze bahamagare kuko burya ubukwe cyangwa se ibirori ni kuri kiba kitazagaruka. N'amafoto meza ni muri Iris. Joshua arahabaye wamubonye? Kapiteni mukuru amasarite yamuhereze kandi atinze mu kazi. Azi ibyo akora kandi abikora atuje adafite akajagari. Abakeneye Peter mwamubona kuri 078 undi 8 641 772. Ariko hari igihe umuntu atangira ikiganiro nagisoze reka tuyisubiremo 0788 yego 641 772. amahoro y'Imana bane nawe. Asante.